arakoze cyane bamwe mu banyenganda bavuga ko kuba hari ibyo leta yigomwa nko kubasonora imwe mu misoro kubagabanyiriza ibiciro by'amashanyarazi n'ibindi ngo mu bibafasha kongera umusaruro b'ibikorerwa mu nganda ndetse bakanabazamurira n'ingano y'ibyo bohereza mu mahanga kurungu bikaba bimaze no kwikuba inshuro hafi ebyiri mu myaka itatu ishize jean claude mutuyezu arakomeza bibiri na cumi na gatandatu mu nama y'igihugu y'umushyikirano yabereye hano kigali convention center nibwo iyo nama yemeje yuko igihugu kigomba gushyira imbaraga muri gahunda zo kwigira cyangwa se mu rugamba rwo kwigira muri iyi ntego rero tugiye kubarebera hamwe kurebera hamwe bimwe mu by'ingenzi igihugu cyakoze kugira ngo kigire kuri iyi ntego mu cyanya cy'inganda i masoro Mujyi wa kigali hamaze kugura inganda nyinshi zikora ibintu binyuranye harimo n'ibijya mu mahanga ni nako kandi no mu tundi turere hakomeza kubakwa ibyanya by'inganda

ibyo bya matiyeri poromiyeri nk'uko mubizi ntabwo tuyishyura kikaba ari ikintu gikomeye cyane mu rwego rwo kuzamura inganda muri rusange umuriro utagenda ni ibintu bikomeye cyane iyo amazi ahari atagenda ni ibintu byumvikana ko bifasha abashoramari kuba nyinshi nyinshi zisohoka kandi ku buryo butandukanye ubwoko butandukanye kuva ku myenda cyangwa ibindi byose bikorerwa mu rwanda nubwo ni igihe kitaragira ngo tubashe gukora kugabanya cyane biva hanze ariko inganda zarabaye nyinshi umwanzuro wa mbere w'inama y'igihugu y'umushyikirano yateranye kuboza bibiri na cumi na gatandatu hateranwa ko igihugu kigomba gushyira imbaraga mu rugendo rwo kwigira ingengo y'imari ni kimwe mu bipimirwaho uru rugendo aho mu mwaka wa cumi n'umunani bibiri na cumi n'icyenda yari kuri miliyari ibihumbi bibiri magana atanu mirongo inani n'eshanu n'igice kimwe miliyari na cumi n'icyenda bibiri na makumyabiri ingengo y'imari yari imaze kugera kuri miliyari ibihumbi bitatu na miliyoni cumi na zirindwi mu mwaka wa bibiri makumyabiri bibiri na makumyabiri na rimwe yari kuri miliyari ibihumbi bitatu magana ane na mirongo itandatu n'enye n'ibice birindwi bibiri na makumyabiri na rimwe bibiri na makumyabiri na kabiri yabaye miliyari ibihumbi bine magana na mirongo ine bitanu

umunyamabanga mukuru w'ihuriro ry'ibigo by'ubwishingizi mu rwanda asar alex bahizi avuga ko irizamuka mu bukungu naryo hari indi ntambwe iganisha ku kwigira k'u rwanda iyo rero ubungabunze imitungo y'abantu hanyuma ukanabungabunga n'ubuzima bwabo uzi ko no muri produ ibigo by'ubwishingizi bitanga harimo ubwishingizi bw'ubuvuzi icyo gihe biba byuzuzanya neza n'umurongo wa leta wo kugira abantu batekanye bafite umutungo umutungo wiyongera ariko bafite n'ubuzima bwiza gutanabahenze icyerekezo cy'uri chi, rwego rw'ubwishingizi n'icyiza uh, kubera ko n'ubundi niicyerekezo cy'ubukungu ari ciza cy'igihugu tukaba twizeye ko ruzakomeza kunganira gukura k'ubukungu bw'igihugu ndetse bugatanga n'icizere kubashoramari abahari ndetse n'abandi bashobora kuzaza mu gihugu mu myaka izaza urwego rw'ubuhinzi rurimo abarenga mirongo iindwi kuijana ry'abaturage bose umusaruwarwo ntiwagenze neza cyane mu mwaka ushize bitewe ntihindagurika ry'ibihe aho wavuye izamuka rya kane n'ibice icyenda ku ijana ugera kuri gatatu n'ibice bine ku ijana mu mezi atandatu ya mbere ya bibiri na makumyabiri na kabiri gusa amafaranga aturuka mu byoherezwa hanze biva mu buhinzi iyo ageze kuri miliyoni magana arindwi mirongo inani n'umunani n'ibice birindwi z'amadolari avuye kuri miliyoni magana atanu na mirongo ine n'eshatu n'igice kimwe z'amadolari bibiri na makumyabiri na rimwe Iri zamuka ryaturutse ku bwiyongere bw'ibiciro by'ibikomoka ku buhinzi ku isoko mpuzamahanga umuyobozi mukuru w'ishami rishinzwe iterambere ry'ubuhinzi muri minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi dr karangwa patrick avuga ko imishinga migari igamije kongera umusaruro w'ubuhinzi izakomeza gufasha igihugu kugera ku buhinzi bugamije kwihaza no gusagura amasoko y'imbere no hanze imbere twatumizaga hanze tondi zigera mu bihumbi bitatu ubu mu gihugu hatubirirwa toni zirenga ibihumbi umunani twahereza ubwo mu rwanda hatubirirwa imbuto ziruta cyane ndetse twatumizaga hanze ku buryo ubungubu ababikorera bacu barimo bafatanyije na leta kureba uko nabo bakohereza imbuto hanze kugira ngo natwe igihugu cyacu kigira icyo bita sida indasitiri kandi twavuze iyo mishinga minini ikomeye y'ingenzi nk'iyo twavugaga ya sida irimo amahirwe ku bashoramari mu buhinzi ku bahinzi bashaka guteye intambwe zisumbuyeho nta kabuza ntibabyitabira neza tugafatanya rwose tuzabigeraho ko umusaruro ukomeza kuzamuka cyane ikigo cy'igihugu mibare kivuga ko ubwiyongere bw'abaturage buri ku gipimo cya kabiri n'igice ku ijana buri mwaka bikaba bisaba imbaraga zisumbuyeho mu kongera umusaruro w'ibiribwa ibikorerwa mu nganda no guhanga imirimo kugira ngo abaturage bazabashe kugira ubuzima buteye imbere mu gihe kizaza Jean Claude i Kigali.